Mwiriwe mumeze neza, muraho, murakomeye, amahoro y'Imana abane namwe. Nk'uko bisanzwe turacyari kumwe kuri channel yacu, kandi ni channel twigiraho ibintu byatugirira umumaro mu buzima bwacu bwa buri munsi. Mubibona ku ifoto yanyu hariho igihingwa cyitwa karoti. Iki gihingwa nta muntu utakizi, buri muntu wese arakizi. Niyo waba waravukiye hehe, iki gihingwa n'umwana mutoya aba akizi. Karoti cyangwa se karoti mu cyongereza cyangwa se karote. Iki gihingwa rero ndagikunda cyane, niyo mpamvu nagerageje kugishakaho ubushakashatsi, gusa ndacyabukora ntabwo ndaburangiza. Nkeneye no kuzajya muri laboratwari hari nkagipimaho nkareba iki gihingwa cya karoti, kuko karoti nasanze hari ibitabo byinshi bivuga kuri iki gihingwa cya karoti, bivugaho ibintu byinshi cyane. Nifuza rero no kubibasangiza kuri channel yacu. Karoti ni igihingwa kiri mu bwoko bw'imboga. Imboga murabizi nk'uko bisanzwe, imboga cyangwa se vegetables, imboga zigira umumaro mwinshi mu buzima bw'umuntu muri rusange. Imboga ni ibirinda indwara, ubundi imboga ziri mu birinda indwara. Karoti rero ndagira ngo tuyiganireho uyu munsi, tuganire ku mumaro wa karoti mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ndagira ngo menyeshe ko nimba utarya karoti wahombye. Uyu munsi muri 2025 nimba utarya karoti warahombye, kuko hari intungamubiri nyinshi udafite mu buzima bwawe cyangwa mu mubiri wawe. Hari ubudahangarwa ufite kubera ko utarya karoti. Karoti rero mu buzima bwacu bwa buri munsi turazikeneye, cyane cyane abantu bakunda kurya, ari abarya imbuto ari abakunda kurya ibintu bibisi barazikeneye, ari abakunda kurya ibitetse nabo barazikeneye. Karoti muri rusange nararebye nsanga karoti zifite uruhare runini mu buzima bw'umuntu, kuko hari umumaro wazo ariwo tugiye kureba. Ushobora kurya karoti mbisi, nkubise ko ushobora kuzirya ari mbisi, ushobora kuziteka, ushobora kuzinywamo ji, ushobora kuzihekenya, wazirya ziri salade, wazinywamo ji, wanaziteka. Kuzinywamo ji ni ukuzinyuza mu byuma ugakuramo umutobe ukawunywa. Kurya salade wazikata ugashyiraho vinegere cyangwa se ukoresha indimu kugira ngo ukore salade iri natirere ukazirya. Kuzihekenya wayironga neza n'amazi meza asukuye ukayirya. Kuyiteka wayiteka mu biryo ibyo ari byo byose, ushobora kuyiteka mu bishyimbo, ushobora kuyiteka mu nyama, mu biryo ibyo ari byo byose karoti ukayishyiramo. Nkubise ko karoti ni ikiribwa cyiza cyane. Umumaro wa karoti rero wa mbere nabonye ufasha muri iyo twita health growth. Ni ukuvuga ngo karoti abantu ifasha mu mikurire, cyane cyane nk'abana murabizi baba bakeneye gukura. Abana barya karoti ntabwo bagwingira, kandi iyo abana bakunda kurya karoti bakura bafite amaso asa neza, kuko batubwira ko karoti mu bitabo byinshi bavuga ko iri muri health vision, ifasha mu mirebere y'umuntu, sibyo? Karoti igiramo uruhare. Iyo ukunda guhekenya karoti cyangwa se ukarya karoti, ntabwo ukunda kugira ibibazo byo kureba by'amaso. Ushaka nk'abantu barwara amaso ntabwo baba barya karoti, boya ntabwo aricyo bivuze. Hari igihe amaso yaza ari icyorezo cyangwa se akaza hari ibindi biri kuyatera. Ushobora kuba usomera ku rumuri rwinshi, ushobora kuba usomera ku rumuri ruke, ushobora kuba usoma muri metero zidagize, ushobora kuba ari amaso wavukanye, ushobora kuba ari ay'umuryango, ari hereditary. Ntabwo wavuga ngo gusa kwirinda biruta kwivuza. Rero health growth, abana barya karoti bakura neza, nicyo kintu nabashije gusoma. Ikindi bakaba babasha kureba health vision, bakaba bashobora kureba neza. Ikaroti rero zibamo vitamine, iyo bita vitamine C, hakabamo vitamine B, vitamine A plutôt, habamo vitamine C, hakabamo vitamine A ariyo ifasha umuntu kureba, ariyo ikunda gufasha abantu kureba. Hakabamo vitamine E, yego, iyo nayo ni vitamine ikomeye cyane ku buzima bw'umuntu.
ikindi karoti, abantu bakunda kurya karoti ntabwo bakunda kugira ibibazo by'ibinure byinshi. Karoti burya zigira uruhare mu kugabanya ibinure mu mubiri wacu. Nukunda kurya karoti cyane uzasanga utagira nk'ibicece byo ku nda, nimba ubona ufite ibicece byinshi ku nda cyangwa se no ku mubiri wawe, gerageza ufate karoti nk'umuti. Jya urya karoti imwe ku munsi uyihekenye, ugerageze kunywa umutobe wa karoti, ubikoreshe nk'ukwezi uzambwira. Nimba ubona ufite ikibazo cyo kureba, gerageza ukoreshe karoti nabwo uzambwira. Icyo nkubwiye cyo karoti ni umuti. Karoti ni umuti. N'uba ufite n'ikibazo cyo mu kanwa, hari abantu bagira mu kanwa hadahumura neza, singiye kuvuga ko hanuka, bwo hadahumura neza, nawe uzagerageze uhekenye karoti cyangwa se ujye urya salade ya karoti. Hari abantu bakunda kubyimba mu nda bakumva bameze nabi cyane. Nujya wumva umeze nabi cyangwa se ukumva ufite isereri, ushobora kuba wumva umeze nabi, wumva ufite agasereri, ushobora guhekenya karoti bihita bishira pe. Iyo ufite agasereri ukarya karoti, agasereri karashira. Ibyo ni ibintu nanjye nakoresheje cyane kandi n'ubu ndabikoresha, ntabwo nzajya mbabwira ibintu ntakoze. Iyo ugerageza gukoresha karoti mu gihe ushonje, ni ukuri inzara ihita isa n'igenda ako kanya. Ikindi kintu nabonye cyangwa se nasomye, karoti ikintu yagufasha ni weight management, gushyira ibiro byawe ku murongo cyangwa se balance, kubibalansinga ibiro byawe. Nukoresha neza karoti uzabishyira ku murongo neza. Uzagerageze ibi ngiye kubwira, uzabigerageze urebe. Ikindi, ibitabo byinshi bivuga ko karoti zifasha muri diabetes management. Abantu barwara diyabete cyangwa se abashaka kuyirinda bakoresha karoti. Karoti ibamo isukari y'umwimerere, karoti ibamo intungamubiri z'umwimerere. Ikindi karoti zikora, hari icyo bita regulate the blood pressure cyangwa se icyo twakwita gutembera kw'amaraso, cyangwa se hari ibintu mujya mwumva abantu barwara ngo imivuduko y'amaraso. Iyo ukoresha karoti rero kenshi umuvuduko w'amaraso ujya ku murongo neza. Ikindi kintu cyiza cya karoti iyo uyikoresha, ukora icyo bita improve digestion. Digestion ni ukuvuga ngo ni ugufasha igogora ibiryo, ntugugarare mu nda, ntumve uguwe nabi. Yego. Ikindi, reduce heart disease. Impamvu ndi kubibabwira mu cyongereza ni uko aho nabisomye hose nagiye mbisanga biri mu cyongereza, noneho nkagerageza kubihindura mu kinyarwanda. Hari abazajya babyumva babisanzwe babizi, ariko hari n'abatabizi bazajya babyumva. Ubwo niyo mpamvu turi kubisobanura. Ni reduce heart disease, kurinda indwara z'umutima. Indwara z'umutima, murabizi ko indwara z'umutima akenshi zatuka abantu bakunda kurya amavuta menshi, amasukari, ibintu nyine by'indengakamere. Ariko iyo ukunda gukoresha karoti, kuko yifitemo isukari nyinshi, yifitemo calcium zihagije, yifitemo amavitamine ahagije ukuntu, kandi ari naturere, rimwe na rimwe rwose umutima wawe uba wawurinze neza indwara. Niyo mpamvu bavuga ngo karoti ziriducinga heart disease. Ikindi, karoti, iyo urya karoti cyane ngo ntabwo usaza, kuko ibitabo byinshi bivuga ngo improve immunity. Ni ukuvuga ngo rimwe na rimwe ntabwo abantu bakunda kurya karoti basaza imburagihe, ngo ubone bafite iminkanyari, ubone bafite impu zimeze ukuntu. Ntabwo kandi ibitabo bimwe na bimwe nagiye nsanga karoti ngo zifasha uruhu cyane, uruhu rukabaho runyerera, rumeze neza, rutohagiye. Ibyo ni ibintu nagerageje gushakisha ku gihingwa cyitwa karoti. Ikindi, ngo urya karoti habaho icyo bita reduce cholesterol. Cholesterol ni ubwoko bw'ibinyamavuta. Ari ukuntu umuntu arya amavuta runaka, noneho udutsi tumwe tujyana amaraso tukaziba, ntidukore neza.
iyo rero uba wagize icyo bita cholesterol nyinshi, ariko iyo urya karoti akenshi ziridiyusinga izi cholesterol mu mitsi nyine ziridiyusinga cholesterol. Noneho ikindi uturemangingo tw'umubiri icyo bita seli zikaba renewable, bivuga ngo izi seli niyo mpamvu abantu barya karoti iyo izi seli z'uturemangingo, seli navuga ko ari uturemangingo, ni utuntu dutoya tuba tugizwe n'ingingo cyangwa se tubasha gufominga tugakora ingingo. Ikindi uyu muntu ukoresha karoti ngo abasha gukumira kansa, ashobora kwirinda kanseri, cyangwa se nanone hakabaho balance your blood, hakabaho ubushobozi bw'amaraso kuba bwakora neza, kubera iki? Kubera ko za cholesterol ziba zagabanyutse mu mubiri. Karoti rero ni igihingwa cyiza, ibi ni ibintu nagerageje kubakuriramo, ni bikeya ugereranyije n'ibyo nasomye,